Mwire mwese mwese abakomeje gukurikira channel yacu ya YouTube. Turabakunda cyane kabisa. Uyu munsi rero tugiye kubagezaho ibibi by'amafaranga. Abantu benshi umunsi ku wundi bagenda babona amafaranga, bakorera amafaranga ubuzima bwabo, babohereza amafaranga. Abantu ntibagisinzira, ntibakijya, ntibakinywa, ntibagikora ibishobora kuba byakubaka umubiri wabo umunsi ku wundi, ahubwo bo icyo basize imbere ni amafaranga. Amafaranga rero reka tubabwire yuko amafaranga ni akeza kayo. Amafaranga agutandukanya n'umuryango, amafaranga agutandukanya n'inshuti, amafaranga agutandukanya n'abavandimwe bawe. Amafaranga arakwicisha, amafaranga nta cyiza mbese wabona ashobora kuba yakugirira. Uyu munsi amafaranga urayakorera akakugirira akamaro, ariko ejo nyamara ya mafaranga iyo utayafite ibintu byose birangirika kuri wowe. Rero ndagusaba ko wajya ukora uko ushoboye, ugakoresha igihe cyawe neza. Abana b'iyi minsi barababwira kujya kwiga, ntibashaka kwiga ahubwo barashaka gukorera amafaranga. Ngaho kujya mu biyedi, ngaho kujya mu mashansiye, ngaho kujya kuvidura. Abana muri iyi minsi abandi nabo basigaye bahakinga, barajya kwiga, icyo basize imbere ni uguhakinga banke, ni ukwiba, ni ugukorakora, ni ugucunga abantu bifitiye amashakoshi yabo bakabakora mu mifuka cyangwa se bakayabashikuza. Muri iyi minsi rero nta keza, amafaranga asigaye yaratugize abanzi, amafaranga asigaye aduteranya, ateranya inshuti, ateranya imiryango. Amafaranga nta byiza mbona nabyo. Nawe ushobora kuba wadushyiriraho komanteri yawe kuri iki kiganiro cyacu. Aba ni abahanzi uri mureba hano. Uyu bamwita Element, ariwe muzi nka nk'umuproducer, bakunze kuvuga mu ndirimbo nyinshi cyane zikunzwe, aho uzajya wumva ati ere. Iri jambo ere ntago ari we agihereje, iri jambo abari mwitiriye cyangwa se aho yarikuye iri zina ni muri My Country Record. Uyu muhanzi rero yavuye muri My Country Record ajya mu yindi studio, ubu ngubu ntago akibarizwa muri My Country Record. Nicyo kintu twababwira ubu ngubu. Ari muri 1.55 niyo studio ubu ngubu abarizwamo. Ariwe umuhanzi Bruce Melody wacu tumusanga, ari akorera nawe. Rero abantu benshi iyo bamaze gutera intambwe bibagirwa aho bavuye, ngaho batangira kujya bavuga ngo aho narimvuye bamfataga nabi, ibyo nashakaga byose sibabimerezaga, kandi mu by'ukuri ahageze nibo bamuhaye ibyo ubu ngubu afite. Uyu muhanzi rero dukunze kwita Element, uyu muhanzi ni umuhanzi akaba n'umuproducer, ariho abantu benshi bamumenyeye cyane ku producer. Hari indirimbo nyinshi zikunzwe cyane muri iki gihugu cyacu ndetse no hanze muri East Africa hose, indirimbo usanga zirimo uyu muhanzi bita Element. Indirimbo zabo uzakunze uzumva indirimbo uzumva irimo ijambo ere, uzajya umenya ko ari uyu muhanzi barimo bavuga. Rero utarakana subscribe, turagusaba ukana subscribe kugira ngo uzajye ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Iyi channel igiye kuzajya ibagezaho inkuru z'ibyamamare bigiye bitandukanye, abahanzi bazamutse, abahanzi aho bavuye ndetse naho bageze. Umunsi ku wundi muzajye muganira icano yacu, mukurikirane ibyo twabagejejeho kandi mushonje muhishiwe. Reka twigarukire kuri iki cyamamare
bakunze kwita elementi. Elementi ni umusore kabisa waje akenewe cyane, aho buri ndirimbo yose umuntu ukeneye kuba yazamuka agahita yamamara, aha bashaka ko uyu muhanzi aba ari we ukora indirimbo ye. Nibyo tuzi nka beat. Element rero ni umuproducer ntacyo arusha abandi, ahubwo nicyo bita izina. Kubaka izina ntago ari ibintu byoroshye. Izina ushobora kuryubaka amanywa nijoro ntusinzire, ugakora cyane kugira ngo ubone abantu umunsi kundi bagenda bakurikirana ibyo urimo ukora. Rero ndagira ngo mumenyeshe ko uyu muhanzi bita Elementi ari umuhanzi wakoze cyane kugira ngo uyu munsi abe ageze aho ari. Ariko twongera tukwibutsa ko yazamukiye muri My Country Record. Iyi niyo lebo yari arimo cyangwa se niyo studio yakoreraga, ariko ubu akaba ari muri 155 ariyo ibarizwamo na Bruce Melody. Uyu muhanzi akaba yarazamuwe n'ubundi na Bruce Melody ndetse na My Country Record. Uyu muhanzi abahanzi barimo bazamuwe na Bruce Melody harimo Kenny Solo muzi, hakabamo Bwiza ndetse n'uyu muhanzi na Juno Kizigenza. Abahanzi bose bazamuwe n'umuhanzi bita Bruce Melody cyase Itahi Wacu. Rero reka mbabwire ko nawe ushobora kugira aho uva ukagira naho wigeza. Kura amaboko mufuka ukore, ibitotsi bigabanye, gusa wirinde kuba wakoresha igihe cyawe nabi. Igihe cyatakaye ntikigaruka. Uyu musore wacu w'ibikaka w'igikwerere w'uburebure, uyu musore ukunzwe cyane aho buri muhanzi wese aba akeneye ko indirimbo ye yaba irimo iri jambo. Ere, iri jambo ni ijambo rikunzwe cyane, ni ijambo abantu benshi baba biteze burimo buri ndirimbo yose baba bashaka kumva ko iri jambo ribuze kuzamo. Uyu muhanzi rero yatangiye ari umuproducer ariko yaje kumenya ko nawe ubwe yifitemo impano y'ubuhanzi. Uyu munsi afite indirimbo nshyashya bita Mirere. Indirimbo yarakunzwe cyane dore ko yagaragayemo udushya twinshi. Yagaragayemo uyu muhanzi yambaye nk'umumasayi ndetse yayikoreye muri Tanzania, aho tuzi ko Tanzania ari ibarizwamo abamasayi benshi. Ese wowe ntabwo wakura amaboko yawe mu mifuka ngo urebe ibiri hanze hano, urebe ko amafaranga ataza ngo yitereke mu mufuka wawe ahubwo ari wowe ujya kuyashaka? Ese wowe ntabwo wakwigomwa ibitotsi ugenda ujye gushaka akazi kagutunga kugira ngo ejo hazaza uzabone uko uzabaho? Ese urabizi yuko amafaranga adashobora kuza ngo akwisangire? Abantu benshi bakunze kubona umuntu akize bagatangira kuvuga ngo uyu muntu yagiye kuzimu. Ese wowe ndetse nanjye niko tubibona? Na akabazo gusa hiti irashakishwa, hiti iraharanirwa, hiti ntago bayitoragura, hiti ntago ugenda ngo usinzire mu gitondo byuka wafashe hiti. Amafaranga ni kimwe n'amafaranga. Ese baguhitishijemo kuba wabicyamamare? No kwamamara cyangwa se kuba icyamamare cyangwa se kuguha amafaranga ndetse n'ibindi, wahitamo iki? Ngiye cyo nahitamo, nahitamo kwamamara. Kuko kwamamara abantu benshi bazajya iteka n'iteka bahora bashaka kumenya
izina ryanjye ari ryo kwamamara. Uyu muhanzi rero nabo yahisemo kwamamara aho ubu ngubu amafaranga asigaye amwizanira. Araba yicariye iwe mu rugo bakamuhamagara ati turashaka gukora indirimbo. Abantu benshi, abahanzi benshi, abasore, urubyiruko n'inkumi ndetse n'abakecuru n'abasaza. Uyu muhanzi bose ubu ngubu indirimbo ze zisigaye zikunzwe cyane, aho buri ndirimbo usanga iri muri 2.3 million, aho usanga ari miliyoni 3 ziba zarebye indirimbo ye mu kwezi kumwe ndetse no mu mezi hagati y'ukwezi kumwe n'amezi 5. Mu gihe ibi bintu tutabimenyereye cyane mu Rwanda, aho nka ba Bruce Melody bayitaye ari cyase bayitaye iwacu aribo basanzwe baca utwo duhigo, uyu munsi tukaba turi bugaruke kura ku wundi muhanzi. Uyu muhanzi bamwita nde rero? Bamwita Juno Kizigenza. Juno Kizigenza yakoze cyane, yakoze ibitaramo byinshi musanzwe mumuzi ndetse aracyakora. Ese wowe nta kintu utekereza? Ese urabizi ko ushobora kuba wifitemo impano? Hari ikigo rero bita aho bakunze kwita ku Nyundo, ni mu karere ka Rubavu. Ahantu rero uhasanga hari impano, impano yawe bakwereka ko iyo mpano uyifite ndetse n'igihe utayifite iyo mpano bayikuremamo. Mbese icyo bakunze kwita gucura, bagucuramo icyo ugomba kuba cyo, umucuranzi, umuhanzi ndetse n'umusizi. Ese wowe urabizi ko iyo mpano ushobora kuba uyifite? Reka tukubwire ngo gana ku Nyundo. Aba bantu bose, hafi ya bose uri mureba muri iyi minsi arimo batera imbere muri ati Rwanda niwo bazamukiye. Gana ku Nyundo rero kugira ngo ukomeze nawe kugira intambwe utera, ugire revu ugeraho, ugire aho uva ndetse ugire n'aho ugera. Ejo hazaza hawe uhategure hazabe heza. Rero aba bahanzi bose bakunzwe ndetse nawe urimo utwumva ukunze, impano zabo n'ahandi zaturutse ni ku Nyundo. Barabacuze, barabacura, bagira aho bagira, ariho ubu ngubu usigaye usinzira urimo umva akaririmbo ke mu gihe uri mu gitaramo, ukaba ushaka uyu muhanzi kuba wamubona imbere yawe arimo agutaramira aguha ibyishimo. Ariko nawe ushobora kuba ufite Imana ariko utabizi ko uyifitemo. N'ahandi rero wagana ni ku Nyundo. Ahantu ku Nyundo bigisha ubugeni bugiye butandukanye, harimo ubushushanyi, ibisigo, indirimbo, imivugo ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye, aho bagenda bakagushushanya uko wakabaye, ukireba ukagira ngo ni wowe wa nyayo bafashe baragutereka, bakugira igishushanyo kandi ari igishushanyo gisanzwe. Ese wowe ntiwahagana? Amafaranga ntago ari menshi yo kwiga, ni amafaranga make bitewe n'ibyo baba bazaguhereza. Ndagusaba rero ko nawe wakura amaboko mu mufuka, wareka kuryama ukabyuka, ugakoresha igihe cyawe neza, ugateganya ejo hazaza hawe heza. Ikindi nkakwibutsa ko urupfu ruza rutunguranye, na urupfu ruteguza. Nanone abantu mukunda gutekereza ngo ese koko ndamutse ngiye kwiga iki kintu amaherezo yanjye yaba yahe? Ese kwiga
nubundi nkazamara ubuzima bwanjye ndi umukene kandi nabyitwa ngo narize bimaze iki? Oya, ntago ndi kumwe nawe. Genda wige kuko ejo hazaza hawe hazaba heza. Ibyo wabibye nibyo usarura. Ni wo mugani baca mu Kinyarwanda. Rero wowe uri mu nyumva, ndagusaba ko wakura amaboko yawe mu mufuka ukajya gukora, ukajya gushaka akazi, ukiteza imbere. Ejo hazaza hawe kugira ngo wateganyirize. Abasore n'inkumi barihutira gukora ubukwe, barihutira gushakana, ariko mu by'ukuri ntibatekereza ku mwana wabo bazabyara. Ese azabahute ko mugiye gushakana byihuse, mwana wanyu azabahute? Reka tubirambure. Mu by'ukuri umwana muramutwita, umusore cyangwa umugabo atera inda akagiramo uruhare, we n'umukobwa bakabyara cyangwa umugore. Ariko iyo umwana amaze kuvuka nta kindi kibaho, umwana yisanga mu buzima bubi. Aho umwana usanga ari kujya gutoragura mu kimoteri cyangwa se arimo asabirizwa uduceri ku muhanda, cyangwa se arimo arasa amashakoshi, cyangwa se arimo yiba, cyangwa se arimo yangiza abandi bantu. Ese wowe urifuza ko umwana wawe yazaba gutyo? Ndagusaba ko rero wazajya ubanza ugashyira ubwenge ku gihe, ukiteganyiriza. Hari ejo heza. Ejo heza itangira ku mafaranga 200 urishyura umwana wawe ukamuteganyiriza, cyangwa ugateganyiriza ejo hazaza hawe kugira ngo ubuzima bwawe ndetse n'abawe butazangirika cyangwa se bakazabaho nabi. Sibyo? Ndemezanya nawe pe. Reka ngusabe rero, ntuzajya uhubuka, uzajya ufata umwanzuro. Ikindi ntuzikunde. Nuramuka wihuse gushaka ariko utarabanje guteganyiriza abawe, nawe ubwawe uzabaho utishimye, uzabaho ubabaye, uzabaho utanezerewe. Ese wowe urumva ibyo bintu byaba ari byo? Ntabwo byaba ari byo pe. Aho turakanda subscribe, turagusaba ukanda subscribe. Ikindi tukakwibutsa ko ahantu wasanga agasobanuye keza cyane n'ahandi ni kuri website, wandikamo igiti.net kuri Google, warangiza ukemeza ugahitamo filime ushaka. Urashaka sizoni, urashaka filime irangira mu wuhe mwaka, ukemeza muri linki ihari cyangwa se mu ifoto ihari. Iyo foto imaze kwiyemezaho bahita bakwereka ngo download, nawe ugahitamo aho ugomba kudawunlodingira aho ariho bitewe na storage ufite kuri fone yawe. Ahandi ushobora kuba wagana Rocky, uyishyira amafaranga 500 kuri website yabo ku munsi, kuri filime ku munsi, promotion batisezo promotion yo ku munsi cyangwa se bwo ku kwezi ndetse n'amezi ushaka no ku mwaka. Ukishyira amafaranga ahera kuri 500 ku munsi, icyumweru, iminsi 7 ari igize icyumweru ndetse n'ukwezi. Rero wowe ndagusaba wowe ushaka kuraga filime ko wagana aba bantu. Junior Giti muzi mwese, mukunda cyane, usobanura neza, ndetse na Rocky Kimomo mwese muzi cyane, uzi gusobanura, wagira ngo ni impano
Imana yamwihereye yavukanye kandi ni ibintu nawe yize. Ururimi ni ukujya mu ishuri ukiga ugashyira akabuno kamwe, dore ko baca umugani mu Kinyarwanda ati ubwenge buva mu kabuno cyangwa se buva mu kibuno. Igihe cyose rero uticaye ngo ushakishe ngo uharanire ejo hazaza hawe heza, ntacyo mu by'ukuri uzageraho. Ndagusaba ukore cyane, ukore ushyire ubwenge bwawe ku gihe, upange ejo hawe hazaza. Dore ko atari njye uzaza ngo ngupangire ejo hawe hazaza, n'uwo bwawe uzahipangira. Uyu munsi urakenye ariko biragatsindwa kuzapfa uri umukene, kandi mu by'ukuri warabonye amahirwe yo kuba wakira. Kuvukira mu rugo rukenye si ikibazo, ahubwo gupfa ukenye nicyo kibazo. Shyiraho komanteri kuri aka kantu. Ese wowe urareba ugasanga udakora amakosa menshi? Ndagusaba kuzajya utekereza cyane ibyo ugiye gukora.